Bande ndakubaza. Turashize noneho. Ndebera nk'igihe mba nategerereje ibikobwa by'iki gihe nabyo. Kugeza njyewe ibikorwa by'iki gihe byarandambiye kabisa, ntabwo umuntu azahora muri ibi ngibi. Bite se? Kuko ndi kuguhamagara ni kompozi. Ngahagarara nkubwire. Ni Sebasi, ni iki cyatumye umbwira ngo nze duhure? Ikintu cyatumye nkubwira ko nshaka guhura njye Wemera nawe. ko duhura, ndabizi. Yerega ibihe bihe. Ntumbwire basi ko igisubizo wabonye ari cyo wari wambwiye ngo uzabitekerezaho. Gusa ikintu nari nje kukubwira se, nari nje kukubwira ko bitashoboka, mfite umukunzi. Aho se? Kandi byabayeho. Umukunzi? Ndamufite nyine. Ariko reba igihe tumaranye. Ntabwo uzi ko inda imwe itera bwaki Igihe se? tumaranye nkohereza amayinite, nkagira utera rimwe na rimwe nkagutegera na moto, wagiye ahantu Inda wakererewe. imwe itera bwaki, ugomba Ntabwo guhindura. wabinkora ni ukuri. Kandi umva, niboneye udafite ibyo byanwa bwawe wagira ngo ni saruhara. Ariko se ubwo wabinkora mwana? None se nicyo wampamagariye basi kuza kunsomera? Nicyo naguhamagaye, nagira ngo mbwiye ko ntacyo Ubwo uzi gukunda. ikintu nari nakuzaniye nk'umuntu w'umukunzi? Wari wazanye iki? Ariko shit, ntabwo wabinkora ni ukuri. Kandi Uzi akantu nari nabikoze. nakuzaniye? Wari wazanye iki? Uzi ko n'iphone yanjye nari navuze ko ndayiguha, kandi ni iPhone. Phone? iPhone. Ngayizamure ndebe. Warebye se? Iyo ntabwo ari urareba ukana ndi agacucu katazi kureba iPhone. Fungura urebe se. Nta kibazo, ifungura. Oya, kwanza tubanze tuvugane. Oya, weza Tubanze iPhone. tuvuge ibya mbere birangiye bibi. We banza umbwire nyine ibyakuzanye, abandi no kwivanga n'abindi. Si ubugira ngo umuntu akubwire kangahe? Ubu naje hano, ikintu cyatumye nkuhamagara nagira ngo nkubwire, nkumenyeshe yuko njye nawe tutagikundana. Ariko Nabonye ubundi undi. Abakobwa b'iki gihe mwarasaze, sinzi ibintu bisigaye bibarimo. Nta kibazo, niba twarasize uzatujyana indera, fata yuko we ntagukunda. Warampamagaye ngo duhurire aha ngaha, uje kunsomera, iki kibazo? Nja kugusezera, wivuga kugusomera. Kuki ariko ku mwanya wayiguze inkweto, ibiki byose, ndakumenya nk'aho wajyana igihe wakujyana. Wikora ko we Nshobora umva. kukubera umuntu mubi. Wamaze. Ubundi uranga. Nakumenya se byaba bibwiye? Noneho kano kanya shaka ibyanjye byose. Hey, ujya kuba hari ikimenyetso cyari gihari. Ikimenyetso cyagihari nuko twakundana. Nta foto, nta cyabaye. Urimo uranyikaraga imbere nta n'isi. Hey, nta foto, nta cyabaye. Ntabwo shana, narahombye. Koraho. Iyi taille yawe ndayireba. Ubu ngubu nsigaye mfite uwo nkora. Ni ukuri ko nanjye ndagukunda, maze nagufasha basi, mbabarira, sibyo? Gusa uko urabona ntabwo wanditse mwana. Waba uw'abandi. Abandi. Abandi ahubwo bayi, ntigendere, ndagiye njye nayo. Nicyo cyari kikuze. Nicyo cyari kinzanye, sigara amahoro. Kundeba cyane, ntabwo nzi. Gira ibyanjye ugende, ntacyo. Ibiki byawe se? Hano hari ikintu cyawe mfite? Ntabwo numva ko ibintu uri kumbwira ngo urakana pe, ubu kuko wabinkora. Icyo kigofero cyawe ntacyo nshaka, umva. Wanze impano, chérie, wanze impano. Impano si impano yawe, nta telefone yawe nshaka. Basi se nk'uyu? Nta kintu na kimwe nshaka. Wahaye umutima wanjye kandi. Umutima witwarire wana, nakubwiye ngo nsigaye mfite umwana mwiza dukundana, apana wowe. Ariko ubundi ukuntu ufite wanze afite imodoka se basi? Imodoka gusa. Wasanga ari bya bindi bigenda bihina. Umva, nigishaka kiba gihinda gute, nigishaka kiba cyarashaje, pfa kuba ari imodoka. Ntabwo ari nkaho ugenda utsindagira umuhanda wa leta. Nanjye papa imodoka arazifite. Ukabumva atari ibya so n'ibyawe. Naragira imyaka y'ubukure. Wari uragira imyaka y'ubukure, ubwo bwanwa ni ubw'abana. Ubwanwa uko nari bumeze ndakana. Yes, we disi ufite imyaka 5. Nk'uko umuntu yakavuga ati ko ufite umusatsi wikaraze, Nta ubundi kibazo. wasanga uri umukecuru. Nta kibazo. Nta hantu biba Nta kintu byaba bimbwiye, ariko ureba ubwo bwanwa, Yesu. Okay, nta kibazo, ngerekanye kuva n'igihe cyanjye cy'ubusa gisanga ikindi nataye. Ndashaka umbwiza ukuri, urankunda cyangwa ntabwo Ntabwo unkunda? ngukunda. Ntabwo unkunda. Wakabivuze wanyishyura ibyanjye. Ubwo reka Ntabwo nihamagarire chérie, ndeka ko ureka gukomeza kunsakuza. Wanamuhamagara nkaza nkamureba. Wandutishije, watwaye ibyanjye, mugasangira ibyanjye, amafaranga nkakohereza, nkagira ute? Ubundi yabaga hehe yabikora? Reka gusakuriza. Hello? Abakobwa mushishwa nabi ko ugiye guhamagara umuntu. Ni neza wansanze hano ku muhanda gatoya. Nta Izimana kibazo, akanaza nkakavuniza umuheto. Sawa. Mwese nawe ukamuhomba. Ninjye. Nanamukubita nawe ukamuhomba, urabona. Oya, wamushobora wita guhinahina. Urabona ukuntu ushobora kuhekenya, ufata akaguhekenya, akaguhekenya. Ariko wadukikije. Wese chéri. Nawe chéri wawe. Kino gihugu cya kiri kunsakuriza. Njyewe ni chéri wanjye, ariko mwana. Do, do. Urebe cya kiri kunsakuriza. Tuza, niba ni umwana arakwemera se? Ntawe nzi uno muntu. Ah chéri, ariko reba. Asa wenda Reba kuzi. akantu kaguteretse. Wenda kuzi. Reba kano kantu k'akazi ako kugiteretswa. Ntabwo nkuzi. Umuntu w'urwavumba koko, chéri yaraguteretse. Kino Ureba. wowe uricaye se ahubwo? Reba ituze afite, ngaho reba. Ituze. Reba ukuntu ameze tuza. Icyo ni cyo mukundira. Wamufata ukamufunga. Icyo ni cyo mukundira. Ntabwo ureba umuntu w'umusore wakorera urugo. Reba hano. Wita Banza usakuriza. urebe Reba, neza. dore na rinete yambaye ntabwo ari nzima. Ikibazo se Wabibonye? kiri hehe? Tonde wirebe. Baranaguhamagaye ahubwo, ca aho ugenda. Bande. Mwese muzaba imirambo. Iki? Mwese muzaba imirambo. Imirambo. Chéri, wabona irambwa da mpafu. Cya gihugu ni igicucu. Mayibobo. Igihe umuntu aba yaratubwiye ko atagikunda, wagira ngo ntabwo Va hano, ngwino zuba. Hari n'ikibazo. Bande, ndakubaza. Turashize noneho. Turashize noneho. No.